Nikaze kandi mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko uri kugira ibihe byiza kandi unogerwa n'ibiganiro byose mbagezaho. Ngushimira cyane wowe duhorana gatanu kuri gatanu. Muri kumwe nanjye rero Natasha Kiza, niba aribwo bwa mbere uje kuri channel, mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Uyu munsi ndaguhereza ibintu bitanu mu by'ukuri abakobwa bareba kandi bigatuma bagukunda cyane bitewe n'imico. Ntabwo ndibanda cyane uburyo umuntu aba ateye inyuma cyangwa se ibyo uba ufite, ahubwo ndaza kwibanda cyane kuri wowe umuntu ubwawe cyangwa se ikikugize cyangwa se karakteri zawe zikuranga zituma umukobwa atakwihanganira kwima urukundo mu gihe urumusabye. Ikintu cya mbere hano kiza ku isonga ni ikinyabupfura cyangwa se umurongo ngenderwaho ushobora kuba ufite mu buzima bwawe. Mu gihe umukobwa ashaka kugira ngo yinjire mu rukundo nawe cyangwa se mu buzima bwawe, muri makeya arabanza, mu by'ukuri arabanza akareba ati ese uyu muntu ngiye gukundana nawe mu by'ukuri umurongo ngenderwaho w'ubuzima bwe waba uhagaze gute? Ese ni umuntu waba ufite umuco wo kumva yuko mu by'ukuri niba yiyemeje ikintu muri make agomba kugenda kandi icyo kintu akakigeraho? Ibyo byose rero ni ibintu umukobwa yitegereza cyane mu gihe azi neza yuko ashaka kugira ngo aguhe urukundo rwe. Iyo ufite ikinyabupfura cyangwa se discipline, ibi bintu biragufasha cyane mu buzima bwa buri munsi nk'umuntu muri makeya ushaka kugira ngo abeho neza. So iyo umukobwa rero yakubonyeho icyo kintu mu by'ukuri arwanira kugumana nawe aho kugira ngo aguhunge. Ikintu ahangaha cya kabiri ni uko umukobwa abona yuko udafata ibintu ngo ubikomeze. Hari abantu uza mu buzima bwabo cyangwa se tangira gukundana nabo mu by'ukuri ibintu byose bakabigira intambara. Umukobwa rero niba hari ikintu gituma guhunga akagenda kure, ni uburyo umuvugisha, ni uburyo umwegera, umuganiriza. Ibi byose bituma mu by'ukuri agumana nawe cyangwa se aguhunga. So mu gihe rero ufashe ibintu byose seriye, mu gihe utari umuntu uzana amajokes cyangwa se ngo usetse hirya no hino, ukaba uri umuntu mu by'ukuri ukomeza ibintu, nta mukobwa n'umwe ushobora kuba yakugumaho. Rimwe na rimwe si ukuvuga ngo waba uri aho ngaho ukora useka cyangwa uzana amajokes, hari igihe buri kintu cyose kigira igihe cyacyo. Niba urimo urakora ikintu uzi yuko kiri seriye, ugomba kuba seriye, ariko mu buzima bwa buri munsi ntugire iyo identite cyangwa se iyo shusho yo kuba wigaragaza nkaho uri seriye abantu bose, mbese barakuzi yuko uri seriye, kuko bituma umukobwa akenshi aguhunga aho kugira ngo akugume iruhande. Ikintu cya gatatu ahangaha, iyo uri umusore uzi gukemura ibibazo aho kugira ngo ubihunge, ni ikintu nkubwira yuko iyo umukobwa kikubonyeho ntabwo yihanganira utanakwisabira n'urukundo we ubwe. Mu gihe abona yuko hari ibibazo akabona yuko ubikemuye kandi mu nzira nziza, utataye umutwe waciye wicaye ugatuza ukumva yuko ibintu byose nubwo hari ikibazo ariko uraza kukibonera igisubizo, icyo kintu umukobwa yakikubonyeho akurambaho mu by'ukuri. Ikindi kintu ahangaha nakubwira yuko gituma umukobwa mu by'ukuri akugumaho, niyo azi yuko amagambo uvuga mu by'ukuri ahura n'ibikorwa byawe. Iri ni ibanga rikomeye cyane, bitegereza bareba buri munsi niba ibyo uvuga ubishyira mu bikorwa. Umukobwa ameze nka elefa, ashobora kubika ikintu wamubwiye, icyo kintu wavuze niba utaragishyize mu bikorwa mu by'ukuri ntashobora kukibagirwa. Kugira woroshye ibintu mu by'ukuri ni uko ibyo uvuze ugomba kubishyira mu bikorwa. Ibi bizagufasha cyane mu kuba wagirirwa icyizere ku muntu uwo ari we wese, niyo bitaba uyu mukobwa murimo murakundana. Niba wakwishyira mu mwanya ukibuka neza ugasubiza ibitekerezo byawe inyuma,
birashoboka yuko hari umuntu ushobora kuba warakubeshye cyangwa se yarakwijeje ikintu ariko ntagishyire mu bikorwa. Urabizi uburyo byakuvunnye, urabizi uburyo byakubabaje. Rero iyo nawe ushaka kwishyira muri uwo mwanya yuko nawe wafatwa muri ubwo buryo, urumva yuko atari ishusho nziza waba urimo uragaragaza hanze. So umukobwa rero iyo yabonye yuko muri wowe uvuga ibintu kandi ukabishyira mu bikorwa, mu by'ukuri bizatuma agukunda cyane kandi agumane nawe. Ikintu cya nyuma ahangaha, iyo uri umusore ufite intego ukaba uzi icyo ushaka mu buzima, mu by'ukuri niyo waba utari wakigeraho ariko ukaba uri gukora cyane kugira ngo ugisatire icyo kintu icyo ari cyo cyose, birashoboka yuko ari nk'akazi wifuza kuba wakora, birashoboka yuko ari nk'amashuri wifuza kuba wakora, birashoboka yuko hari business ufite mu mutwe ariko ukaba uri gupanga yuko yatangira mu buryo ubu n'ubu. Ikintu icyo ari cyo cyose, iyo umukobwa yabonye yuko ufite intumbero cyangwa se ufite intego y'ubuzima ushaka kugira ngo ugereho kuri icyo kintu, ni ikintu mu by'ukuri kimwereka yuko ufite ejo heza hazaza, kuko urimo uriteganyiriza n'ubwo bwose umukobwa atari yaza mu buzima bwawe. So nibyo bintu muri makeya bitanu nari mfite uyu munsi nshaka kugira ngo mbabwire, byagufasha cyane mu gutuma ukundwa cyane n'abakobwa bitewe n'iyi myifatire. Bisa nkaho biri muri wowe, ni karakteri zawe, nicyo kintu kikuranga. So wabigaragarije umukobwa rero, ijana ku ijana hari amahirwe menshi cyane atuma umukobwa mu by'ukuri agumana nawe kandi akagukunda kuko yakubonyeho ibintu. Niba rero ukunze iyi video, uzi icyo ugomba kuduhereza ni like, ikindi ukore share kugira ngo ifashe ba bandi nabo bazi neza yuko ahora mu tubazo hirya no hino, ukabona yuko batarimo bararamba cyane mu rukundo bitewe ahari n'imico ishobora kuba itari kugenda neza. Nibi ngibi rero, ubwo turi kumwe mu minsi iri imbere. Imana ibarinde cyane kandi ibagirire neza aho muri hose. Cacao, bye bye.